hari ubwo ugera mu rusengero Imana ikakwigisha gucisha mu ntambara runaka kubera ishuri ry'Imana. Imana uko igenda ikwigisha abantu bakajya kure yawe kugera ku gihe wibona uri wenyine. Naha message umuntu wibona ari wenyine nkakubwira ngo humura, nubwo utabona Imana burya nubwo itagaragara irahari kandi uwiteka azahumuriza umutima we mu buryo utazi. Hari humura rigutegereje imbere kandi utuze umutima. Yesu ajya yibuka abantu. Ikindi nakubwira nuko ibigeragezo biza bihetse ibisubizo. Nyuma y'izo ntambara hirya iyo misozi hirya yayo makuba hari neza y'Imana. Uturize mu Mana uwiteka azakugirira neza. Ndashimira Imana. Turaneze kukugira muri Holy Room. Murakoze cyane. Uri umwe mu bakunzi ba Holy Room kandi bajya baza kuduhesha umugisha. Kandi birazwi. Yego. Banza usuze ubwoko bw'Imana rero. Shalom, ndabasuhuje Imana ibaho umugisha. Si ubwa mbere mbaye no mu kiganiro, ndishimye kongera kugaruka. Imana ibaho umugisha mwinshi. Urakoze cyane. Uyu munsi rero tugiye kuganira Yesu igihe kimwe nkuko tubibona mu butumwa bwiza ngo yari ari kumwe n'abantu aranye ababwira ngo yemwe abarushye n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura. Iyo ukurikije abantu ko bameze muri iyi minsi yari abantu duherutse kuganira batarika abantu muri iki gihe bameze nk'abari abantu Yesu yabwiraga atwe yari abarebye abona bararushye bararemerewe. Tuzacunge hari imvugo yagiye avuga nyinshi cyane zerekana ko abantu barushye baremerewe. Hari izo wowe wumva muri ino minsi ku buryo uvuga ati abantu bararemerewe muri iyi minsi? Ego ndazumva kandi ni ibintu biriho. Yesu mu bihe yavugaga ariya magambo ni ibihe bitarimo social media. Ariko uyu munsi si yabaye umudugudu, tubona ibibazo bibera hirya no hino ku isi ndetse tukumva no gutaka kw'abantu. Hari ubwo kera umuntu yashoboraga kugatakira muri karitsiye ye bikagarukiraho, ariko ubu gutaka kw'abantu kwagiye ku karubanda abantu bose baba bataka kuruha gukobeye cyane kuri mu bantu. Ntekereza ko rya jambo rikwiye kugira ubushobozi bwinshi kuruta mu gihe Yesu yarivugagamo mbere. Kuko abantu b'iki gihe bararushye cyane ko tugenda twegereza imperuka. Tugenda twegereza ibihe bikomeye ndetse na Pawulo yarabivuze aravuga ngo mumenye ko mu minsi y'imperuka. Yandikira Timoteyo mu rwandiko rwa 2:3 ngo hazaza ibihe birushya ndetse avuga ko abantu bazaba bakunda imiya ngo kandi bikunda. We asa n'uwashatse kwinjira muri kiriya cyanditswe ashaka kwerekana ikintu kizaba kiruhije abantu. Ibi bihe rero birimo kuruha kw'abantu, abantu bafite intimba cyane. Yego, hari ibibi. Abantu bose bararushye cyangwa harimo abariza abandi, hari umuntu ugeze kuganira gutyo kwa kundi tuba turi benshi, umuntu ati amafaranga yarabuze, aramubwira ati iririre. Ni buvuga ko amafaranga ariyo wayabuze, hari abandi bantu bafite amafaranga, aravuga ngo hari bamwe babarira ariko barimo bariza abandi, hari imvugo nyinshi ngo bikomeje kugorana, ngo byarakomeye, urumva ngo isi ntisakaye. Harya ndumva ni pasiteri zigira inshuti nawe yigeze kuvuga, sinzi terme yigeze gukoresha, ndaza kuyibuka, ariko benshi uba wumva unyuzeho muri benshi unyuraho bose bakubwira ko bikomeye. Ese koko nta muntu n'umwe hano ku isi utarushye? Mbo ahubwo habaho situasiyo y'uburyo bubiri. Hari abantu baruha ariko bakagira kwihangana, hakabaho n'abantu baruha bakavuga. Ariko iyo ucunze ibihe biriho biruhije abantu bose, uzabibona. Uyu munsi abana biga ahantu heza, ibicuku bazinduka rimwe n'umwe bajya kwiga, ubundi ukabona utwana dutoya twamenye ibintu byinshi. N'izi imbuga nkoranyambaga kubona akana k'umwaka umwe kazi gukoresha telefone kakamenya ibintu bibi byose biri hanze ahangaha, nabyo ubwa byona harimo kuruha gukomeye cyane. Rero kuruha kuri uyu munsi ahubwo gusa naho kwagize amashami menshi. Umuruho w'iki gihe ni igiti gifite amashami menshi ku buryo ubona kigera kuri buri muntu wese. Ahubwo abantu bose bararushye, nuko barushye mu buryo butandukanye. Abantu baruhijwe no gutunga amafaranga ariko bakabura abakozi babizerwa, kimwe nuko baruha ariko bafite intego zo kugera ku bintu byinshi cyane. Rero uyu munsi iyo witegereje ubona abantu bafite kuruha kwinshi ko mu mutima, cyane ko iyo witegereje ubona ko igihe cyabaye gito cyane mu bantu. Ugasanga rero igihe cyacu kiradusaba kwihugiraho cyane kuruta gushaka Imana. Iyo rero twamaze kugira umutima wo kwihugiraho turaruha, kuko kuruhuka kwacu k'umuntu uwo ari we wese ni uko agenda yegera Imana. Tugenda dushaka ibirori, tugakora ibirori, tugakora anniversary, tukayashakiramo uruhukiro, ibyo kurya byiza, tukajya ku mazi, ariko umuntu akavanayo umuruhu rutoya yajyanye. Kuko iyo witegereje isi ya none
ntabwo abantu begereye Imana nk'uko ijambo ry'Imana ribibasaba. Ntabwo kwegera Imana kw'abantu muri iki gihe gufite uburemere nk'ubwo Imana ibibasabamo. Ntabwo abantu bafite umwanya uhagije wo kwegera Imana. Yego. Kwari n'abantu bumva aba mu rusengero ariko nawe akaba arushye nk'abandi biterwa n'iki? Kuba mu rusengero ntabwo bituma umuntu ataruha. Kwegera Imana no kuba mu rusengero biratandukanye. Hari abantu ahubwo bibwiye ko kugera mu rusengero bazaba baruhutse, ariko burya kuba mu rusengero sibyo bikwegereza Imana. Ahubwo intego ujyana mu rusengero ni kwegereza Imana. Hari abantu bagera mu rusengero akavuga ngo abandi baririmba banezerewe wenda nta bibazo bafite, ariko burya babifite. Abantu bose bagira ibibazo, ahubwo uburyo babyitwaramo, situasiyo, uburyo abantu bitwaramo, nibyo bigaragaza koko uyu muntu amanajinga gute ibibazo bye cyangwa se ashyira Imana te ibibazo bye. Ndaguha urugero, hari inkuru twese tuzi y'umuntu ngo bigeze guhari ifuti ageze mu modoka akomeza kwikorera umutwaro we. Ni nako n'abantu bamwe bameze mu rusengero. Ubundi mu busanzwe mu rusengero n'ahantu ho kuruhukira, ariko hari abantu bagezemo bakomeza kwikorera imitwaro yabo kandi bakabaye bayikorera Yesu. Aho ntago mpumvise reka wadusobanure neza, warugiye kudutera urwo rwenya. Numva urwo rwenya abantu benshi bararuzi umuntu yari yikoreye igitebo, bamwe bavuga igitebo abandi bakavuga umufuka, ariko icyo bashaka kwerekana nuko hari ikintu yari yikoreye. Bamuhaye lifti mu modoka arakomeza ajya mu modoka ariko yikoreye uwo mutwaro wiwe, bati none se mukecuru uko wakomeje kwikorera? Ati nanze kuvuna imodoka. Nanze kuvuna imodoka. N'abantu benshi niko bameze bivuze. Hari ubwo abantu baruha bakibeshya ko na Yesu nawe batazamurushya, ntahora mubwira ibibazo byacu. Hari abantu bamwe na bamwe babona tunasenga kenshi bakavuga ati ariko Imana izagira nabarambirwe buri munsi kuva kuwa mbere ubwira Imana ibibazo byawe, nyamara Imana ntirambirwa kumva ibibazo byacu. Kuko uyu mukecuru aramubwira ati shyira hasi umutwaro wawe, ati navuna Imana, ati sinshaka kuvuna imodoka, kuko yumvaga imodoka nayo iruhe nkawe. Ariko si ibyo, kuko niko abantu bameze mu rusengero, bari mu nzu y'Imana ariko baracyikoreye imitwaro yawe, nyamara bakwiye kureba ku musaraba bakamenya yuko hari uwo babambiwe, hari uruhura imitima, hari ukize intimba. Uzumva n'abantu benshi muri iki gihe bavuga bati ngiye nagize ibikomere ariko ntabwo ibikomere bikira. Yatiye tujana turabyina tukasirimba n'iby'imwanya muto ariko ntabwo bishira, niko babyibwira ariko siko biri, kuko hari abantu bagiye bakira. Kimwe mu bintu byazanye Yesu harimo gukiza intimba, kubwira imbohe ko zibohowe, ariko ntabwo abantu benshi babizi. Harimo n'abagira ubwo bubohe bakabihisha, isi ikabibona ariko bakibwira ngo barabihisha. Isi umuruhi ifite uyu munsi uragaragara, kuko turi mu bihe umuntu avuka ari umusore yazagera hejuru iwabo batangiye kumbwira ngo tuzanire umukazana, akavuga ati ariko ngiye burya ndi umukobwa. Abantu bararushye, kandi uyu muntu ntari bubyumve kuko warabyita ubwenge, ariko ubwenge buri hirya y'Imana burya buhinduka ubusa. Abantu baruhijwe rero no kutegera Imana, nicyo kintu kiriho. Yego, urakoze cyane. Iyo umuntu yumvise arushye aremerewe, hari bimwe watubwiye biruhije abantu guhiga ubuzima bwabyo byonyine? Biragoye. Umuntu udukurikiye ashobora kubona nk'umuntu kuri televiziyo turiye byarakemutse, ibibazo bye byose byaravivuwe. Najyaga numva hari abantu bagira imvugo ya Kinyarwanda ngo abandi banasengwa Imana irabaha, abandi barashubijwe. Noneho ugasanga bwa buzima wa muntu bwa buzima arimo abandi barimo bifuza cyangwa za nzozi z'abandi arimo abamo, ugasanga afite ibibazo ahubwo biruta bya bintu. Biterwa n'iki ngo uko umuntu agenda agwiza imitungo cyangwa ubutunzi bwo mu isi aba ari kwabura amahoro? Impamvu ni ukubera ko Imana yaturemeye umuntu afite ibice bibiri mu buzima bwe, umwanya we. Ni ukuvuga ngo mu buzima hari ahantu twagenewe gushyira Imana, hari n'ahandi twagenewe gushyira ubutunzi tugenda twunguka mu isi. Ariko abantu bashatse gufata ahandi Imana ikwiye kujya bahashyira ubutunzi, bafata n'ahandi bagomba gushyira ubutunzi naho bashyira ubutunzi. Ibyo rero nibyo bigenda birushya abantu. Muri ibyo bice bibiri, hakwiye kujya ubutunzi n'hakwiye kujya Imana, ne hagomba kujya cyangwa harimo icyumba kinini n'ahandi hari gitoya cyangwa byose birangana? Ahagomba kujya icyumba kinini naho Imana igomba gutura. Ariko abantu bafata kuko Imana niyo twaremewe Imana, twaremewe kubana n'Imana. Uburuhukiro bw'umuntu bwose buri mu Mana, ariko ntabwo abantu babizi. Kuruhuka kwacu kose kuri mu kwegera Imana gusa. Iyo tutegereye Imana dukomeza turushye, imitima yacu ikomeza irushye iguwe nabi, ariko ntabwo abantu babyumva. Yego, urakoze cyane. Ese kuki Imana yemera ko turuha
hari umuntu ugeze kudutera blague yandikiye imana kuri stati yiwe yego ariko mana ngo kubundi ngwijuru n'isi byose ari byawe ngo ntawo nzagucikira ngo abaye ngurire nka miliyoni nk'ikemurire tubazo mfite ngo ntawo nzagucikira nzaba nkwishyura ari n'umukozi imana ngeze kumva ngo imana yamuhaye amasezerano menshi ariko abona amasezerano atinze gusohora ngo imana amubwiye ukuntu izamwubakira ngo inzu y'igitangaza akazakiramo icyumba cy'amasengesho izamuha imodoka nziza ngo akajya agenda atwara abantu bose abonye ku muhanda ngo arangije kwa kundi ubutegereje ko amasezerano asohora inzariramo kubita pe asenga bwe imana basi ya modoka igikoko wambwiye baba impaye ipine ryawe nkarigurisha nkabona ko nirira none kuki imana yemera ko iyimiriho n'imihanga iko byose bitugeraho niko byubakitse iyi mvura iguye hari ahantu ho kugama ntiwugame uranyagirwa kandi ubwenge bwacu imana yaduhaye murabizi neza ko kwegera imana aribyo bituma turuhuka ariko kuko kwegera imana bigira condition abantu bavuga ko batazishobora bigatuma bagenda bajya kure yayo niho rero ubona abantu bagenda bajya mu byaha rimwe ukabona abantu ntibashaka kugendera mu buzima nk'ubwo Imana ivuga ahubwo uzareba abantu barakira akavuga ati bugendeye naribeshye ibintu byo kujya mu rusengero no gutakaza umwanya ngomba gushaka amafaranga rimwe rimwe nuko gushaka amafaranga ni byiza ariko uzacunge iyo umuntu abonye amafaranga kenshi sibwo arwara indwara zimukura ku byo kurya bizima sibwo arwara indwara zimu zitanamwemerera kujya ahantu hari urusaku kandi ashaka kujya ahantu yishimiye nduvuga ngo isi ubuzima tubamo ni amayobera akomeye cyane ariko ntabwo abantu barabasha gusobanukirwa ubwo buzima iyi si ifite ikinyoma ku buryo n'abantu bayiyobora bamwe na bamwe bavuga ngo kugira ngo abantu bakurikire ngo ujye ubasubiramo ikinyoma kenshi kugeza ubwo bazagifata nk'ukuri kandi niko abantu babayeho koko buriya ntabwo abantu bishimira umuntu ubabwiza ukuri bakunda umuntu ubabeshya abantu bakunda umuntu babeshye umuntu ararushye biragaragara ntabwo ashaka umuntu umubwira ko arushye ananiwe arashaka umuntu umubwira ngo umeze neza urishimye twivuga abanyarwanda rero turabishoboye kuko burya iki kirere cyacu cy'abanyarwanda tubamo abanyarwanda ubona bagira akantu k'uburyarya cyane kuko murahura akavuga ati wambaye neza mwamara gutandukana akavuga ati iriya myenda yambaye ntikigezweho mu by'ukuri biba bitandukanye cyane kuruhuka kwacu kose kuri mu Mana ariko ntabwo abantu babizi Imana iduhe kuyegera ahubwo niko tuzagenda twaguka tubohoka imitima yego urakoze cyane iki kinyejana turimo nicyo amateka yerekana ko ari bwo habaye ibibazo bikomeye cyane yego kimwe nibwo habayemo icyorezo cya COVID-19 ikindi nanone nibwo babaruye ko habayeho impunzi nyinshi impunzi z'intambara izihunga amapfa n'ibindi byorezo bigiye bitandukanye yego n'isi ishaje cyangwa n'abantu twabaye babi bibiliya irabisobanura ivuga ko mu minsi y'imperuka hagomba kuzabaho ibihe birushya kandi ko iminsi y'imperuka itagomba gutuma iminsi iba myiza icyo rero twebwe dushaka ni ukugira ngo twibeshye ko iby'imana yavuze bitazabaho bigomba kubaho byanze bikunze ntabwo imana yigeze idusezeranya ko tutazahura n'amakuba ahubwo yaratubwiye ngo nimunyegera nzabahera amahoro muri ayo makuba ariko ntabwo abantu bajya basobanukirwa icyo kintu cyo kwegera imana ngo tugire ayo mahoro yego none ubwo abantu nibo babaye babi cyangwa n'isi n'abantu niko njye bitekereza ntekereza ko ari abantu atari isi yego hari icyanditswe twatangiye dusoma rero yego Yesu avuga ngo abarushye n'abaremerewe nimuze mu nsange ndabaruhura murashaka kumva ayo magambo gutyo gusa akavuga ati none se naruhuka gute ndabisobanura ndabanza mbisobanure mu buryo bubiri kuruha k'umuntu bushingiye ku bintu bibiri Imana imaze kurema Adamu muri Edeni yaramubwiye ngo ibyo nshyize muri iyi ngobyi byose uzabitegeke ariko kuruha k'umuntu kose gushingiye ko uko ubutunzi bwagendaga bugwira byaje kurangira ubutunzi ari bwo buyobora umuntu amafaranga ni meza umuntu ayayobora ariko ni mabi amuyobora kuba mu nzu nziza ni byiza igihe ubasha kuyitegeka ukayibamo ubasha kuyisengeramo ntutwarwe n'ubwiza bwayo ariko ni bibi kuyibamo ukabona ko ubwo bwiza ari bwo bugomba kukurangaza ariho ubuzima bugarukiye nicyo rero cyagiye gituma abantu baruha n'izo ntambara kuko Yesu yagiye abisobanura
aravuga ati abantu muri babi yigeze no kubisobanura aravuga ati ko muri babi ariko abana banyu bakabasaba mukamenya kubaha ibyiza ngo mbese so mu ijuru kuko abantu ramaze kubona ko Imana yaraturetse Imana ntigira gukira ariko yese avuga ngo ni muze nuko yabonaga abantu bameze nk'intama zabuze umungeri kuvuga rero ngo ni muze nuko bahamagara babwira ngo riga ninge mwami w'amahoro kandi koko niko kuri niwe mwami w'amahoro abandi bami bose bahamagaraga abantu ubwami uko bugenda bwaguka bakagira abantu imbata urabize nko mu bihe by'abaroma Yesu yasanze abisiraheli barushye bananijwe n'ingoma y'abaroma ariko aravuga ngo ni muze musange ndabaruhura igitangaje we nuko yagiye abaha amahoro badafite n'ibisaga umuntu akumva arishimye akumva aruhutse umutima kandi nta kintu runaka kidasanzwe yamaze kwakira gusa kuko ari kumwe na Yesu akumva aruhutse uribuka abantu bajyaga mu nzira imwe bitagaye mawusi ngo bahuye na Yesu batazi kwezutse baramugatse ko mubabaye ni wowe utazi ibyabaye ino ati hari umwami wacu witwa Yesu yapfuye byageze bati nimumbwire inkuru bagenda bamuganiriza ngo bageze imbere ahantu mu mayira abiri Yesu acukwe nabo bacukwawe ngo barangije baravuga ati ariko twari dufite amahoro turi kumwe n'uriya mugabo baramubwira ngo uriya mugabo ni Yesu kuko bari babizi ko nta wundi muntu ugendana nawe ngo uruhuke rero Yesu abwira abantu ngo nimuze harimo no kubabwira ngo nimuze mugerageze ariko murebe ko hatari itandukaniro kuba muri njyewe niko bigenda yego urakoze cyane tugerageza ibintu byinshi ngo biduhe amahoro yego ariko nubundi amahoro akanga akabura hari abajya mu biyobyabwenge cyangwa akagenda agasinda benshi buri uzasanga umubona agerageje kuganira nabo hari undi ugasanga ngo mukabari saa munani akakubwira ko yahunze ibibazo yego hari uyu ugasanga yagiye mu bindi biyobyabwenge mu rumogi n'ibindi ngo ashaka kwiyibagiza ibibazo yego Yesu amahoro atanga ntayahe ko wasanga uyu munsi hari umuntu ugiye kureka ibyo ngibyo ko bitegeze bimuha amahoro yuzuye aramutse biretse icya mbere ni ukubizibukira ariko atari nko ubundi hari ikintu abantu badatekereza akibwira ngo urabona hari ikintu bitari habu yego umuntu yaba mu biyobyabwenge akajyayo kubera kumara igihe atabibona akagenda byibagirwa ariko akenshi ucunze rimwe rimwe hari ryagaruka kongera akabisubiramo ariko muri Kristo ho siko bimeze ntabwo Yesu akwigisha ko bya biyobyabwenge uzaba kure yabyo ya aravuga tuzabyo birebesha amaso ariko inyota nzakumara kuko niko ijambo ry'Imana rivuga muri Yesaya ngo mwese nimuze ngo nudafite ifeza ngo muze ku isoko ngo kandi amazi atangirwa ubuntu niwe mwami utanga amahoro kandi ayo mahoro akayatangira ubuntu abantu bakaruhuka niba hari mwene data ufashe umwanzuro wo gukurikira Imana kibaza ngo ko nashakiye umunezero mu byaha ngashakira umunezero mu itabi mu nzoga mu rumugi no mu bindi runaka uzagerageze uze muri Kristo Yesu harimo n'abantu bagiye bakizwa akavuga ati ngiyewe kubera gukunda akabari numvisha abantu bahimbaza njya mu rusengero ngira ngo nakabari gashya bafunguye yageramo akakira Yesu mwami n'umukiza akaruhuka turabiza bavuga butunga benshi nuko bagiye bakizwa kandi ugasanga ko kayo mahoro yeregize akagenda azi ko ahinduye akabari akagenda azi ngahinduye akabari umusinzi ava mu kabari kamwe ajya mu kandi yagera bagasanga ni kwa Yesu Yesu akamufata yego okay arakoze cyane mukozi w'Imana Xavier utabagisha muri Yesu hari amahoro kandi amahoro yuzuye yego iyo umuntu abyumvise gutya aravuga ati ariko nanjye koko ndumva nshaka ayo mahoro yeah. ariko yabitangira twigeze kujya mu kiganiro rimwe bano bategura amasengesho yo gusengera igihugu bari batumiye abantu baba mu ruganda rw'imyidagaduro muri creative arts yeah. bamwe mu baramyi bari bahari hari n'abandi bahanzi batandukanye bamwe ndibuka ni mushiki wacu anita pendo abivuze yego ngo hari igihe umuntu ajya mu rusengero ngo nose bagahindukira bakamurokanya ni satani winje satani batokeraga ukagira ngo arinzi uyu muntu ko aka kanya nibafashe icyemezo akaba yumvise aho yaruhukira yabonera amahoro ko bitazamworohera ushobora kudufasha niki umuntu yakora kugira ngo yakire Yesu Kristo niki cyamukomeza muri urugo rugendo ngo akomeze agire ubusabane na Yesu kwakira Yesu ni ukubyatuza akanwa ukabyizeza umutima ukabyizera nibwo uwo wakira Yesu mwami mukiza ariko no mu rusengero naho ubwaho satani urigera hakorera naho satani ajya haruhiriza abantu kandi umuntu uri mu rusengero abaruta umuntu uri mu kabari kuko we abari ahantu abantu baruhukira ariko akabura amahoro rero kuboka k'umuntu ugeze mu rusengero ni umuntu winjira akareba Yesu ikindi kugera mu rusengero
ibikuraho imbibabaro. Hari umuntu ugera mu rusengero akinjira bavuga ngo kwa Yesu biranagana. Akinjira haba bavuga ubutumwa babishya abantu muri ubwo buryo. Yakwinjira akabazinga ibibazo byanjye byose mbiseze ku muryango. Ibibazo bishobora gukomeza ariko ukagira amahoro yo mu mutima. Nicyo twashatse kuvugaho. Kuko Yesu ahamagara abantu tubanze dutekereze ngo yabahamagariraga iki. Yemwe abarushye n'abaremerewe nimuze musange ndabaruhura. Icyo yashaka kuvuga rero ni iki? Yashaka kubabwira ngo ikibaruhije cyose nimuze mbahera amahoro muri cyo. Abantu bose bazaza kwa Yesu barwaye harimo n'abatazakira. Harimo n'abazaza barwaye ntibakire bamwe bakanafata bijye bibaho tujye tubasengera bibaho cyane ariko icyo Yesu yadusezeranyaga ni kimwe. Ndashaka kukuruhura kumva itandukaniro ryo kuba muri njyewe no kuba hanze yanjye. Kandi abantu bajya baruhuka bigakunda. Tujye tubibona tukabona umuntu akavuga ati sinasinziraga sinagiraga amahoro. Kubera iki tuba tuvuga? Kwa Yesu umuntu yihishamo iki kugira ngo asibe ibyo byose? Ni za karande. Hari karande, hari intambara zo mu isi kandi si ukudakomeza kuzibona. Ahubwo urazireba ukabona noneho byahindutse bisanzwe. Kuko uyu ni umwami w'amahoro ushaka kukubohora umutima kandi intambara ukizirebesha amaso. Ukumva uraruhutse umutima utazi impamvu ko numva mfite amahoro. Aya mahoro yakugezemo kenshi ari nagucanga. Rimwe ukibaza ngo ndumva nduhutse, ndumva mbohotse. Naho iyo umuntu akomeje kwitotomba rimwe na rimwe ntabwo burya abayibeshye kuko abantu benshi cyane bagenda bageragezwa n'intambara. Hari nubwo babwira ngo ninjye ugeragezwa njyenyine, ninjye uri mu ntambara njyenyine. Ariko Yesu y'umwegereye utarebye abapasiteri, utazanye indi nta utazanye indi ntego ngo sinzagira ibibazo ndi mu rusengero, burya Yesu ajya aruhura umutima wawe. Hari umuntu umwe nagakuru nigeze gusoma ngo yari afite umusaraba yagendanaga umuremereye cyane. Noneho ngagahora asenga abaza Imana ngo ni ryari naza aruhuka uyu musaraba uremereye? Kuki wampaye umusaraba uremereye abandi ukabaho woroshye? Rimwe ngo Imana iramuhamagara mbwira ngo wakomeje gusenga nabonye gusenga kwawe. Ngo Imana imwambura umusaraba we, ngo ifata n'abantu bose bamwise ibambura imisaraba yabo, ngo ijyana mu cyumba kimwe iramubwira ngo kubera urukundo ngukunda injiramo utoranye umusaraba washobora kwikorera. Ngo arazenguruka aza kubona umusaraba abona agasaraba gatoya aravuga ati ntureba ko ariko nashobora. Akubita ku bitugu. Noneho ngo Imana iramubaza ngo mbese uzi ibimenyetso by'umusaraba umaze igihe ugendana? Arasubiza ati ndabizi. Ati tegereze neza urasanga ari wa wundi usanzwe ugendana. Arebye asanga koko wa musaraba abonye ariko gato ni wa wundi asanzwe agendana. Aravuga ngo nibwo menye ko Imana inkunda kurushaho. Rero kimwe mu kuruhuka nuko iyo utaragera muri Kristo Yesu hari ibintu uba wibeshyaho. Noneho wamwegera akaguhishurira ukuri. Kuko hari ubwo uba wibeshya ngo ninjye ufite intambara, ninjye ufite amakuba, akakwereka ngo ariko nubwo ufite amakuba hari abafite amakuba aruta yawe. Ukumva umutima wawe utangiye kugenda woroha, ugenda unezerwa kandi ukiri muri za ntambara. Ukabona amahoro arakomeje. Ariko ntabwo tuzabeshya abantu ngo ugeze muri Kristo Yesu udafite imodoka ngo urayigira. Ngo ugeze muri Kristo Yesu udafite inzu urayibona. Sibyo. Ushobora kutayibona ariko hari ikintu kikubaho imbere mu mutima wawe kandi kikagaragarira abantu. Nabonye ikintu umuntu adashobora guhisha. Amahoro ni ikintu gikomeye cyane. Amahoro ni ubutunzi kuruta ikindi kintu cyose. Hari igihe uganira n'umuntu urushye akakubwira ngo iyaba wampaga amahoro ubutunzi bwose mfite ukabutwara. Nigeze kubwiriza ahantu ndi kwigisha umugabo umwe arambwira ati ariko kubigishije ngo bigishije ati numva umutima urabohotse ati kandi mfite ideni rindemereye ati ariko numva ndabohotse ati nahise menya impamvu abantu baza gusenga bafite ibibazo bagataha bitashize n'ejo bakagaruka ati numvise ngiriye amahoro ahantu. Arambwira ngo ariko icyo ngusaba uzazunganiriza ari amagambo waganirizaga bari abantu watuganirije mu rusengero wongereye subiremo byose uko byari. Hanyuma ndamwana nta kibazo njyayo ndamuganiriza turanasenga by'amahirwe simvuga ko ari njye wabikoze Imana imwishyura rya deni. Ubu ni umukristo mwiza uri mu rusengero uvuga ngo koko mu Mana habamo ubutabazi. Icyo gihe yaje mu rusengero kumwe biba byagucanze reka mfe kujya mu rusengero ndebe yuko Imana byibuza yampumuriza kuko yari afite ideni ry'amafaranga menshi. Ndamubwira ngo kwizera kwanjye kuranyemeza ko Yesu yakwishyurira ideni ariko ashobora no kutaryishyura ariko njye ndizera ko yari kwishyurira. Reka dusenge wageze aho Yesu asubiriza. Turasenga abona Imana ibigiriye neza. Wow,
barasenze Imana imugirira neza yari yaje mu rusengero afite ideni riremereye cyane ariko uko bakomeza kuganira neza Imana ko bakomeza kuganira ukuntu Yesu ari umutabazi akumva Imana agenda aruhuka nawe ndagusabira rero ngo amahoro Yesu atanga ya yanda atari nka yisi itanga akomeze kuba ku buzima bwawe tugana ku musozo hari ubutumwa waho umuntu wese udukurikiye ubutumwa naho umuntu wese udukurikiye nuko umuntu utarakira Yesu umwami mukiza yamwakira ariko nkahantu ubutumwa umuntu uruhiye mu ntambara hari ugugera mu rusengero Imana ikakwigisha gucisha mu ntambara runaka kubera ishuri ry'Imana Imana uko igenda kwigisha abantu bakajya kure yawe kugera kugiye wibona uri wenyine naha message umuntu wibona ari wenyine nkakubwira ngo humura nubwo utabona Imana burya nubwo itagaragarira hari kandi witeka zahumuriza umutima we mu buryo utazi hari humure rigutegereje imbere kandi utuze umutima Yesu ajya yibuka abantu ikindi nakubwira nuko ibigeragezo biza bihetse ibisubizo nyuma y'izo ntambara hirya iyo misozi hirya yayo makuba hari neza y'Imana uturize mu mana witeka zakugirira neza arakoze cyane Xavier humurango ibigeragezo biza bihetse ibisubizo ikindi kandi ngo turiza mu mana imbere ni heza Imana gufiteho umugambi mwiza yakoze cyane re kudushyira imbere y'Imana hari ibintu cyangwa hari ibibazo umuntu ajya agira n'intambara buryo utabibwira inshuti yawe utabibwira uwo mwashakanye utabibwira umuryango habone igihe usanga ahubwo biri guturuka aho ngaho ko tugezaho ibihe bikomeye abashakanye bicana ababyeyi bica abana bica ababyeyi reka udusenge kugira ngo Imana yongere ituganize yongere idusure itange ayo mahoro reka dusenge ariko ntarasenga mvuga ijambo rimwe Yesu azi gutega amatwi umubwire ntunashyirijwe hejuru umubwire intambara zawe Yesu azagusubiza kandi burya nayo makuba ajya yakuraho reka dusenga n'Imana Mana turagushimiye dusenge aho mbere yo kusenga numva ugomba gutanga nimero yawe kugira ngo abantu bose badukurikiye iyo umuntu akire Yesu Kristo umwami n'umukiza n'urugendo bisaba ko agira umuntu umufasha gukura mu rugendo rw'umwuka ni 07/28/59/8 07/28/59/8 urakoze cyane reka dusenge Mana turagushimiye ko waduhaye Yesu wafashe ubutunzi bwose bwo mu ijuru ubushyira muri we urangije uramuduha Bibiliya ikavuga ngo ubwo itimanye umwana wayo izaburite kumuduhana n'ibindi byose muri Kristo Yesu harimo byose hari udukurikiye atabyara hari udukurikiye aruhijwe n'urugo rubi hari umuntu udukurikiye aruhijwe n'ubushomeri hari udukurikiye ananijwe n'intambara nyinshi turabizi ko ashobora kuboneka kumugwa neza mu isi akavuga ngo abarushye n'abaremerewe nibaze bakaza baba benshi ntashobore gukemura ibibazo byabo ariko wowe ufite ubushobozi bwo gukemura intambara ibibazo uri umwami w'amahoro ndasengera umuntu wese ushyize icyifuzo imbere yawe kandi wari udukurikiye ananiwe umubohore kandi umuha amahoro turasenze kugira ngo iri jambo twari turimo tuganiraho rihinduka ubuzima kuri we ngaho urambura ukuboko umuha umugisha kandi umugirire neza urakoze gukora ibirenze ibyifuzo byacu ndetse n'amasengesho yacu ni mu izina rikomeye rya Yesu Kristo dusenze twizeye amen nakoze cyane Imana igwe umugisha nakoze cyane kudutumira turanezerewe cyane